Nitwa Muhawenimana Jean Bosco nkaba umwarimu muri Agishoni College nkaba nigisha imodoka yo mu bwoko bwa hoho nk'uko muyibona musanzwe muyibona ariko nshatse kubanyuriramo mu ncamake mu magambo makeya uburyo iyi modoka yacu ikoreshwamo kugira ngo mubashe gutinyuka abayitinyaga batinyuka iyi modoka rero mu bwoko bwacu mu bwoko bwa hoho uburyo ikoramo igira vitesi 10 boate 2 yuje icya mbere yuje kwiga muri Agishoni College uje kwiga hoho dutangirira ku by'ibanze iby'ibanze ubundi busanzwe ugira ibizami bibiri igira ikona ikagira na sirikirasiyo ariko none ngiye kubereka uburyo ikona y'iyi kamyo ikorwamo uburyo ikoreshwamo action niyo mahitamo ya buri wese hari byinshi utamenye kuko utigeze utana action aya nari maze kubabwira rero ko ngiye kubereka uburyo ikona ryacu rikorwa n'ikamyo yacu ya hoho kugira ngo abayitinyaga batinyuke tumaze iminsi twumva ubuhamya bwinshi bw'abantu batsindiye ku ino modoka ukarindira yuko yuzuza umwuka igipimo cy'umwuka cyava mu mutuku kijya kikagera mu mweru ukabona wangaje imodokari ukajya imbere vitesi twiga rero bwa mbere ugitangira twigisha vitesi 5 iya mbere iya kabiri iya gatatu iya kane iya gatanu tugiye rero kubigisha kubereka ubwo uburyo ikona ry'imodoka yacu rikorwamo tugiye guca mu ikona uragenda ugatera imodoka ku ikona ryawe mara kuyiteraho umaze kubona yuko imodoka yawe iri hagati y'amakona abiri mvuga ni iburyo n'ibumoso ubu umaze kubona inyuma hayo umaze kubona inyuma yayo ukabona amakona yawe y'ibumoso uri kubara 6 ukava ku rya mbere ukagera ku rya nyuma urebera muri retrovizeri iyo y'ibumoso ukareba ay'iburyo ukayabona utangira ikona ryawe rero kugira ngo urikore neza nuko ikona ryawe kugira ngo urikore neza nuko uruhande rwawe rw'ibumoso ugomba kuhasiga santimetero 10 kuva ku ikona ujya ku ipine iyo wasize santimetero 10 haruguru iburyo haba hari santimetero 15 noneho iyo umaze kugera mu ikona mo hagati uhakikisha yuko wa mwanya watangiranye ikona ari ugomba no kurangizanya nawo imodoka ititambitse ibyo bintu rero biroroshye ni nabyo umunyeshuri utangiye hano amenya mbere y'ibindi ariko mu rwego kugira ngo amenye imodoka nyabyo kubera ko ikona ari ryo guno gusubira inyuma ari ryo bamenya cyane bamenya vuba kurusha ibindi tubatangiza sirikirasiyo ni karibu rero hano muri Agishoni College tubigishe ikamyo dukumire impanuka za hato na hato mumaze iminsi mwumva kuri hoho ariko nubwo babivuga ntago ariko biri ziba zitwawe n'abaswa ni karibu rero haba ufite perime ufite kategori C cyangwa uyishaka duhugura n'abashoferi badafite ubumenyi kuri iyo modokari ni karibu rero ku bigo bifite amakamyo ya hoho mutwoherereza abashoferi badafite ubumenyi tubigishe hano muri Agishoni College ni karibu muri isanga murakoze tuzakomeza tuyagezaho n'ibindi bijyanye nayo murakoze cyane ni karibu kuzera imyego gusa
Nibisaba mahirwe bisaba mahitamo action niyo mahitamo yawe action niyo mahitamo ya buri wese.